Ndongeye ndagushuhuje, mbashishikariza bantu banjye kujya kuri YouTube channel Niyogamo TV, niko yitwa. Mbashishikariza gukora subscribe, share, like and na comment. Uyu munsi noneho ngiye gukora ikiganiro kimeze gutya. Ngiye kuganira ku bantu basore bava mu ntara cyangwa se baje gupagasa, babona akazi bakirengagiza famille bavuyemo, bagakomereza i Kigali nyine, bakanga nyine kavukire yabo cyangwa se bakanga ababyeyi babo, hariho n'ababihakana. Ngiye kubivuga muri ubu buryo. Hari abasore twese tuzi, namwe bo ku ruhande n'abandi bo ku ruhande tuzi, nanjye ntishize ntikuyemo, nkunda gutanga urugero nanjye nihereyeho. Hari abantu babona amafaranga bakihutira kujya mu bakobwa. Ese man, wowe muhungu ubona amafaranga ukagurira umukobwa imodoka, ukagurira umukobwa iki cyose, man, mère wawe ari kugenda n'amaguru, nta n'umutaka afite, man, uba wumva mu mutwe wawe ikintu kizima kirimo ari ikihe? Aho abahungu tutari ibigoryi ni hehe? Aho abahungu tutari ibigoryi ni he? Ese wowe muhungu ukora ibyo bintu uba wumva ubwenge ufite bundi ari ubuhe, man? Uba wumva ubwenge ufite ari ubuhe? Tubwizanye ukuri. Wabaho kuva wamenya ubwenge, wigeze byibuze mama wawe wumva ari kukubwira ngo uri igicucu, cyangwa se ngo man, hari n'igihe wenda akubwira nabi bitewe n'ibintu wamubwiye, ariko ni uwuhe mubyeyi wari wakubwira ko uri mubi? Mama wawe wakubyaye ni ryari wari wumva ko akubwira ko uri mubi? Ariko ejo umukobwa uramuha 10, uramuha 20, uramuha 50, bukeye bwazakwita ikigoryi, azanavuga ko nta n'ubwenge ugira. Man, twese tugakunda ababyeyi bacu, twese tugakunda abamama bacu ko ari ab'agaciro kuri twebwe, ari ab'agaciro kuri twebwe ndetse gakomeye. Se man, umukobwa ko ari umwana w'undi, umwana w'umukobwa ko ari umwana w'undi, namara kubona amafaranga ko hari igihe azagutara, wakunze mama wawe basi ukamwereka urwo rukundo akiriho, amweretse urwo rukundo. Umubyeyi niwe muntu ushobora kukuruhira ugiye kuburara cyangwa se wanaburaye akaguha icyo kurya, umubyeyi niwe uzakumenyera buri kimwe cyose. Man, ababyeyi bubahwe, ababyeyi bubahwe cyane cyane cyane. Umubyeyi niwe ushobora kugukunda ukennye, umubyeyi niwe ushobora kugukunda ukize, umubyeyi niwe ushobora kugukunda urwaye. Man, umubyeyi agukunda buri hantu hamwe hose, buri hamwe hose, buri hamwe hose. Hari igihe umwana w'umukobwa umukorera ibyo bintu byose, Kureba byose, akakwereka ko muri kumwe, ariko ejo iyo ubuzima buhindutse, niho umenya umwana w'umukobwa icyo ari cyo, niho umenya umwana w'umukobwa icyo ari cyo. Se man, ko wakunze famille, ndahamya ntashidikanya ko umugisha wa mbere tubura tuwukura ku babyeyi. Wa mbere uva ku babyeyi, wabyemera utabyemera, umugisha wa mbere tuwukura ku babyeyi. Umugisha wa mbere tuwukura ku babyeyi. Man, umubyeyi niwe ugusengera ufite ibibazo, umubyeyi niwe ushobora kujya gufata ideni kugira ngo urare uriye, umubyeyi niwe muntu ushobora kubona ugiye kuburara uri umwana we, akiyemeza akajya gufata ideni kugira ngo urye. Urumva? Twige gukunda ababyeyi bacu. Ndabashimiye cyane, duhurire kuri YouTube channel yitwa Yogamo TV, mukomeze gukora subscribe, share, like na comment. Ndabashimiye cyane. Wowe musore ureba iki kiganiro, nizere ko aricyo kirakunguraho, nizere ko aricyo kiragufasha muri wowe. Ndabashimiye cyane, mwakoze cyane.